Nashi kugarura ubwenge mu gitondo nambaye boxer gusa. Nari nararanye na Hadija niko kumwikangana n'amazi ni Sheri. Nijoro hari ikintu kibi kigeze kiba. Hadija araseka aranje ati kubera iki se kandi? Ubwo byaranyobeye nanjye ni Sheri umbwize ukuri nijoro hari ikintu twakoze. Hadija ati nta bibi twakoze pe. Urumva hari ikintu kibi twakora kuko Sheri? Twakoze ibyiza gusa. Ugo nanjye none se twakoze ibiki hadi arangije ati twakoze success ibisanzwe se nyine nk'ikimenyetso cy'abantu bakundana nibyo bicara ukibwira yuko ubwiza bwawe buhagije kugira ngo ubayeho muri nosi gutekereza ko bishobora gushira nk'uko byagendekiye unuriki tugiye kumva inkuru ye uwamaso y'abakobwa bose atavagaho uri umusore mwiza mwiza w'ibigango ariko ntabatindiye reka mu bishuko byaje kugendekira uno musore wacu Riki. Stay tuned. Yagize ati ubusanzwe navukiye muri familia y'abana bane nakuze mfite ababyeyi bombi ariko twari turi abakene kubera agafaranga kari karabuze. Impamvu ngiye kubageza ino story y'ubuzima bwanjye nuko byambayeho kandi nawe byakubaho kandi we nawe n'igihe yagusigira isomo na wamenya mu buzima twigishwa n'ibintu byinshi bye bitandukanye. Ubwo nakuze mfite bashiki banjye babiri na mukuru wanjye umwe mu buzima bwanjye nakundaga gukina volleyball cyane. Kwakuriye mu cyaro ariko mfite grafere wabaga mu mujyi ubwo nza kwigira inama yo kujya mu mujyi nkava mu cyaro nkajye kureba grafere nkamutekereza uko ubuzima bwanjye bumeze kuko nabonaga nakerekezo bufite. Ubwo ndiko kugerayo ndamuganiriza nyimuganiriza nsaba ko nasubira mu ishuri ubwo ndabyibuka aragenda ngurira inkweto nziza anyandikisha ku ishuri muri secondaire ndabyibuka grafer yari afite agafaranga gahagije ku buryo icyo gihe nta kibazo na kimwe twari dufite. Ubwo rero ijoro rimwe yaranunguye araje anyereka inkweto nziza yari yanguriye ndetse n'imyenda nzajya nifashisha ndi muri aho mu rugo n'imyenda y'ishuri reka sinakubwira mbese ibikoresho byose yari yabyitayeho araje arambwira uti ni ukwitegura kujya ku ishuri. Ubwo umunsi waje kugera rero ntangira ishuri njya kwiga ariko icyanangaje nuko ninjiye muri class nkabona abana bose bamanze amaso. Ubwo mbese nabonaga bidasanzwe byaje kugera muri break time ngiye kuri kantine ngiye gushaka akaji ko kuza kunywa mbona abakobwa bose bari baraho ngaho barandeba mbese ubona ko ari ibintu bidasanzwe. Ubwo naje gusubira mu ishuri nsanga hari umukobwa wicaye mu ntebe yanjye niko kumubaza uti ese niwe tuzajya twicarana? Umukobwa ati yego ni njyewe. Yambajije izina niko kumubwira uti nitwa Karisti ariko uzajya unyita Riki niryo zina ryanjye abantu benshi banziho. Nawe ati sawa nanjye nitwa Hadija ariko ubona ko hari uburyo ari kundeba ijisho ukuntu. Ubwo naje gutabwije kubera gukora isuku mu ishuri ubwo ngiye kumva numva inyuma y'ishuri hanyuze y'abakobwa bari kuganira gusa ntabwo bigeze bambona. Ngiye kumva numva umwe mu ijwi rituje ati shaho hari umuhungu nakunze twigana. Undi ati kandi wabona uri kuvuga wa wundi twabonye muri kantine. Ubwo naje gutansangana umukobwa witwa Alice wakundanaga na mukuru wanjye wari yaje kumusura gusa natunguwe no gusanga yicaye nabi mu ntebe ku buryo bukabije yari yambaye akajipo kagufi ka minireka sinakubwira. Naramusuje aranyikiriza niko kumbaza Tiriki mukuru wawe yaba yaje? Nanjye nini yagiye kukaza ariko nk'ibisanzwe kandi urabiza garuka nka sambiri z'ijoro gusa nubundi kwari ukwiyerurutsa kuko yarabimbaje nubundi wagira ngo arabizi niko kumbwira ati uzi kwambaye uniformu gahita uba umugabo we? Nanjye nti reka genda se. Ubwo nagiye mu cyumba gukuramo imyenda y'ishuri ubwo ngiye kumva numva umukobwa aratatse cyane muri salo ita nkuramo uniformu vuba vuba sigrana bugisa nari nambaye. Ubwo nanjye nze niruka nk'utabaye ngeze muri salo nsanga agacucu kari kashyizemo filimi iteye ubwoba kandi mu busanzwe gatinya ibintu bitera ubwoba. Ubwo umukobwa ukundana na grafrere Alice rero abarambwiye uti mbabara nuvanga ndakwinginze. Ubwo yari ari kuhagira rero yikunje ubwo nanjye mba ndamwishikuje namubwira uti oya niba ari amafilimi ari kugukanga reka nyakuremo n'ubundi nacyamaze. Ubwo rega umusore nagiye ncumura flash muri frati mugindukira nsanga umukobwa yamanuye ka kajipo katarishyaga na Patrick sinakubwira. Ubwo nanjye nyibona ikibero numva merewe nabi ariko kuko ayo nahise nibuka kari girlfriend wa mukuru wanjye mpita nigira mu cyumba. Ubwo yigera mu cyumba numvishe uwo ni kuri geti njya gufungura nsanga ni mukuru wanjye aransuhuza arinjira ageze muri sarahura na girlfriend we yitwa Garice
ubwo barasuzanya grafer ati sheri umeze neza nawe ati meze neza be gusa nyine urukumbuzi rubarwanyishe pe araje nawe ati none se wimirimo imeze ite grafer ati wahora niki kwa amafaranga yabuze sha kandi umve ngo ubu ngubusha maze gutakaza nk'ibihumbi nk'ijana kugira ngo petit frere riki ndebe ko yajya kwiga kukuri ya mwana ndamukunda cyane kuburyo nifuza kubyibuza yazavamo umuntu ukomeye ubwo nanjye aho narindi narabyumvisha amara numva jenzi mu maso kubwo urukundo mukuru wanjye numvaga yaramfitiye ubwo mukuru wanjye yabwiye Alice ati sheri warize tugasoka se hari ikibazo Alice ati ntari bishu urumva nabyanga koko ubwo mukuru wanjye arambara bona baragiye muri ako kanya numvisha message kuri phone yanjye ndibaze ni se ko ubundi nta muntu wajya kunyohereza message ubu yabavuye hehe iyi message yabivuye hehe ubwo nyikura phone mufuka tsanga nimero nazi tsanga yanditse ngo sha wanyinguriye ubwo nanjye nkigera ku muryango nzi neza wenda ko ari inshuti ya Grafreri tsanga ni Hadija twigana wa mukobwa nigeze gusanga nyicariye mu ntebe byaranunguye ndi kuko mazi ese bitewe ati hanga uhageze gute nawe ati nkingurira sha ni ngiyewe mbonye imodoka ya mukuru wawe giye wana ndavuga ni reka nze mbe nkuganiriza ubwo numvishe ngize makoba ariko ndakingura niko kumubaza ni ese namba yanjye wayikuye hewe nawe tubwo se namba yawe irahenze ku buryo umuntu ayishaka atayibona nanjye ni nimero yanjye rigasinjye nkunda kuyitanga niyo mpamvu ngo twe twiciye muri sala atangira kumbwira inkuru ze nanjye mubwira izanjye ambwira ukuntu mama wahora mutuka numva agahinda karanyishe niko kumuhobera ubwo maze kumuhobera umukobwa yanga kundekura tiriki ndagusabye mbabarira ntundekure nanjye niki kubera iki se ubwo mbonye umukobwa akomeje kumfata muhanagura amarira yari afite ku maso ubwo musaba ko yandekura nkajya guteka kuko aribwo nari nyiva sukuru kandi nzari nyishe bya hatari ubwo adije aranje ati reka ngusabe ikintu kimwe basimbone kukurekura nanjye ni yego nta kibazo ngabagira bavange guteka na waturakima nanjye of course nimba mbishobye ndakigwa nta kibazo ahubwo gira vuba yego kumwira uti riki please ndashaka kwisi cyawe mpumirije erega nanjye ubwo iminwa ndayizana mbese nkuko najyaga mbibona muri filime ubwo nyiri mu mandazi ya DJ Isansoma Kiss nazibagirwa mu buzima bwanjye mbega umukobwa impamvu byanunguye nuko bwari ubwambere ariko ako kanya nahise nibuka ku inshingano zanjye zari ukujya guteka kugira ngo Grafrazi gusanga ibiryo byahiye ubwo mpita njya guteka gusa nibaza ibintu byinshi cyane n'ukuntu uwo munsi wangendekeye nongeye kugaruka muri sinu nsanga DJ yagiye ubwo nibaza ukuntu agiye atanansezeye birancanga ubwo bwarakinsaga girlfriend wa mukuru wanjye yabyutse hakiri kare icyo gihe yari yamuraje ateka icyayi yarangije arahamagara tiriki ngo uyu n'umwe icyayi nanjye ubwo naraje maze kunywa icyayi nigira ku ishuri nk'ibisanzwe nigera mu ishuri nari nakerewe mbona bose bari kundeba ariko sinakubwira ubwo ndagira nicira mu ntebe na Hadija wa mukobwa twaraye dusomanye ugahita ambwira tiriki waraye gute nanjye ni naraye neza fresh tu ahubwo se waraye ugiye gute uti nabonye utinze wanamita nigendera nago nashaka kuza kugutiripota kandi wari gomba gutekera Grafreri wawe uyu mukobwa rwose nubwo nabonaga nyitayeho nge numvaga nabyumviro nabike mufite wope ako kanya metresi niko kuza azazanye na list y'abanyeshuri aradusoma angeza arambwira uti suwe witwa Riki nanjye ni yego teacher ahita ambwira uti uze kunsanga mu biro hari icyo nshaka kukubwira byaje kugira nka saa yine ndasohoka ngeze hanze natangajwe n'ibipapuro banteye bose mfata kimwe ndagisoma ndebye mbona handitseho ngo Riki ndakwemera ni Ivete undi uti Riki niwe muhungu mwiza muye nawe mu buzima bwanjye ntuzanyange yari Louise undi Riki undutira byose uyu yari Clarisse nubundi ubwo nese nekeza ko ari ibintu bitari seriye wenda numva ari nk'uburyo bworoshye bwo kunyuzuramo muri icyo kigo aho kanya nese nibuka kujya mu biro kwa maîtresse kuko yari yamamagaye ngezeyo nsanga maîtresse ari muri library y'ibitabo ndakomanga arambwira uti injira Riki nyimukubita amaso mbona umukarita asi umwarimu yahinduye imyenda yashyizemo akamini gateye ubwoba nibutse neza igihe yazaga muri class nsanga yari yambaye ikanzu y'umuhondo ifite utubara tw'umukara nibaza impamvu ahinduye imyenda birancanga ariko sinabitindaho ubwo niko kurira ku meza anzanira agatabo mbese ubona ku buryo yambaye mu butamejeje agaciro ubwo umwarimu araje ati Riki
buri shuri ryose ninjiyemo abakobwa baryigamo mba numva bahuhisa utugambo ngo nyine ngo waje umwana ngo mwiza ngo umuhungu ngo niyo ugezweho ngo muri iki kigo none rero akira kagatabo uzirinda ibishuko by'abakobwa bo muri iki kigo kuko ntago boroshye habe na gato ubwo nange ndagafata ndagasoma tsanga kanditso ngo protect yourself from HIV ubwo niko kwikiriza tiyego tica murakoza kukanya mbona hindu yisura aranje ati kuva no munsi nuzongere kunyita tica izina ryanjye nitwa Claudine nizere ko wabyumvishe niki tutazapfa kukantu kandi ntukantinye kuko nange ndu umuntu nkawe ikindi kandi nyine mu gihe utaramenyera ikigo uzajye umbwira icyo ushaka nzasa mbigufashamo ubwo nange narikirije nsuka muri office mbyibazaho nibaza ibintu biri kumbaho niba ari ngiye ibintu biri kubaho biranyobera abakobwa abagore bo muri iki kigo ubanyifuza amahoro cyangwa nagatego ubwo naje gusubira mu ishuri bigeze mu masaha ya lunch no kurya birananira penga komeza nibaza uburyo ari ngiye byose biri kubaho biranyobera ubwo byaje kugera nko mu masaha 8 basonye filimbi yo gutaha general ryamye mu ishuri ngiye kumva numva umuntu arankumanze nyibutse nsangani Hadija arambwira ati Liki urarwaye nanjye ni oya ntago ndwaye ati ngiye ndabona utameze neza ariko basi reka ngutware mu rugo iwacu ni hafi ubanze utora ubuyanja dore wanoze pe wanogikaye ubwo sinazi yaje dore ko nanjye ubwenge wagira ngo narabutaye mu cyaro kwa mukecuru ubwo twagiye gahoro gahoro tugeze ku muhanda tega moto iye ni yanjye gusa cyanangaje nageze iwabo nsanga naba kirebe ku rwego rwo hejuru bafite urupangu runini mbese ubona ko ari abantu bifashije bihagije ubwo turinjira nuko adija mbaza icyo kunywa nanjye ntimaji nibihari ubwo ajya muri firigo akuramo akaji gakonje nanjye ubwo nari nyinkomeje kurangarira imitako yari muri iyo nzu ubwo adija azanira akaji nanjye nturakoze nasomyeho rimwe mitango agacuho nakangutse nibona ndi kuburira buhenze bya hatari nta shati nambaye nta n'inkweto gusa ndababwiza ukuri nta kintu na kimwe nibukaga mbese numvaga meze nk'umuntu wanyweye byeri nyinshi ndetse numvaga mfite hangover za hatari ubwo narabyutse nsanga amafoto ya Hadija na famiye yuzuye ku bikuta by'iki cyumba ndebye ku isaha nsanga ni saa 11:23 ubwo ndeje mu idirishya mbona ndahantu heza bya hatari hibirahure hari jaride iteye ubwoba nanjye kubera kurangara sinzi ukuntu nakuriye akagozi numva ikintu kikubise hasi ndebye mbona ni ifoto nini yari iri muri kadere y'ikirahure ubwo DJ aho yari ari yahise aza yirukanga ati niki ubaye iki nanjye ni sorry Hadi nako ntacyo mbaye ubwo Hadi arebye hasi abona ibirahure bya kadere y'ifoto abatangiye kubitoragura nanjye ntireka nkufashe kandi I'm so sorry ati reka ndabyikorera nta kibazo ubwo amaze kujyana ibirahure yaragarutse arambwira uti Niki umeze neza muzanira iki cyo kunywa ubwo nanjye nahise nibuka ukuntu kariya maye jinga ahita nsinzira ngira amakantu k'ubwoba niko kumubwira uti sha sinzi byambayeho nyimara kunywa iriya ji wa maye kuko nahise nsinzira pe rero ndumva Hadija ahita nca mu ijambo uti okay ji naguhaye rero yaririmo ibinini bitanga imbaraga twavuye ku ishuri mbona wacitse intege nta bindi rwose pe niko byaje kugenda ibyo ngibyo nkubwiye nanjye ni niko kumbaza ni none se kubera iki nahise nsinzira nawe ati nuko ntashakaga kuyita unsiga kuko hano mba ni njye nyine mba mfite irungu rihagije pe ubwo nshatse kumaza ibindi arambwira ati Niki ibyahise byahise kandi byarangiye njye nawe nta kintu twakoze ubwo umwana w'umubakire Hadija amfata akaboko arambwira uti Liki musaba ikintu kimwe nanjye ntiyego aranje ati barese tugasangira ku biryo maze guteka ubwo nanjye mbonye muha bivuganye ndemera njya kurya ibiryo ntashye dore ko biba biryoshye kubi twageze kuri sara amanjamye ibiryo byiza byari biryoshye koko ari nako tunyuzamo tukaganira akajya akishamo akantamika nk'akana ubwo tumaze kurya arambwira ngo ngwino tube twirebera filimi nanjye rero dore ko wagira ngo yari yamaye kuricishwa aha ubwo ndaza twicara mu ntebe ajya kuri Netflix ashyiramo aka love story kari kari trend ubwo nashidutse aryamye ku bibero byanjye mukora mu misatsi dukomeza twirebera aka love story kuri Netflix
ubwo naje kwibuka gutanga saa 12 n'igice. Ubwo DJ ati niki ntari binyine niba utashye reka nkuzanira imyenda to. Ubwo ndi kwambara hita mbwira ngo ngaho nsezera nyine naheje ku ishuri. Ubwo nanjye ndamuhoberanje uti please niki ongera utsome kwa kundi. Ubwo namuhaye bizi isanzwe kuko ibyo yashakaga nago nari kubishobora kuko byari kunkotoza. Erega icyo gihe nari nyirumuru uri mu bintu bya love. Ibitekerezo byose byari biri ku buryo mukuru wanjye ari butahisambira agasanga ntarateka kandi nkiri igikondo. Ubwo DJ yaramerekeje mbona hamagaye taxi voiture ngo uyu mutipe mungyanira Nyamirambo man chauffeur. Mbona amaye 1,100 na nimero ya telefone ngo nze kumuhamagara ningerayo. Ndi muri taxi voiture nagiye mutekerezaho byinshi byabaye uburyo yanyakiriye yafashe nk'umwami yewe nahise numva ariwe nshuti ya mbere yanjye ngize muri ubu buzima. Nageze mu rugo ngo nibirimo vuba vuba nteka niba kwe kugira ngo mukuru wanjye ataza gusanga bitarashya. Ariko ibyo nakoraga byose nakwibuka uburyo wa DJ yamfashimo nkabona mbese ari nyugezweho i Kigali. Ubwo mukuru wanjye yaje gutana na girlfriend we araje aransuza ati niki wiriwe ute nanjye ni nisaba kabisa ati ngwino muri soro tuganire. Ariko nkabona girlfriend wari sarandeba kana ko mujisho mbese yandura ivuga niyo nyera yatakwirwa agira ikintu avuga. Ubwo mukuru wanjye ati niki ku kazi bamaye mission yo kujya muri Amerika kuko yakoraga muri UNICEF arangije ati ariko nzagaruka nyuma y'ibyumweru bibiri humura. Ubwo arongera ati rero ndagira ngo usigare na shiri wanjye hano azajya gufasha imirimo kuko wowe sinakwizera ko uzancungira ibintu byanjye wenyine. Humura azagufata neza nka muri umuntu w'umugabo we. Nanjye ni yego nta kibazo gra. Ubwo girlfriend we n'ibyishimo abaravuze ati nta kibazo ahubwo reka tugende kuri airport twakiriye indege itaza kugusiga bay. Ubwo girlfriend yapakiye ibintu by'ibanze azakenera agezeyo arangije ameza amafaranga yo kuzaba nkoresha mu gihe atazaba hari aransezera aresa girlfriend baramuherekeza nanjye nsigaraho mu ndi kwirebera movie. Bashize umwanya munini numva shiri wa mukuru wanjye arisaraje ndamufungurira amaze kwinjira ajya mu cyumba yambara agasumikari gato ku buryo iyo yibeshya kunamo nari kwita mbona mu butayu bwa Sahara. Araje aramamagara ati Ricky ndashaka kunshyirira amazi muri douche. Ubwo najye mbikora vuba vuba mu rwego rwo kumwubaha nka girlfriend wa girlfriend wanjye. Nyamukobwa araza nkubita agashyi kwita mati Ricky ngaho genda nyine ubunansasira icyumba naza kuraramo. Ubwo nanjye njya mu cyumba cy'abashyitsi bisanzwe njya gusasa. Hagataho ngeze hagati nsasa mbona umukobwa arinjiye yinjira nk'utambonye amanura isume mbese asigara yambaye ubusa. Umuntu wambaye ubusa? Ubwo nanjye ndeba hirya arongera ati Ricky niba ntinye rero genda urebe mu ivarise yanjye unzanire robe donowi n'ikariso. Nanjye ni ibyo ntabyo nzi rwose kuko numvaga ari agatega ari kunega. Ubwo Arisa yambara isume ajya kubyizanira mu ivarizi. Nashatse gusoma ibitabo muri uwo mugoro wa biranga kubera ibitekerezo byinshi nari maze kugira nigira mu buriri nabyo biranga ndavuga nti okay reka mve muri iyi ntebe nirebere filime ahari wenda zanyibagize ibintu byose byambaye uno munsi. Nagiye muri salo nsanga sheri wa mukuru wanjye Arisa yicaye muri salo. Ubwo akimara kurya kiramo filime y'imirwano arayanga ati yo filime nago nyishaka. Ubwo kubera ari we wari ufite imfunguzo yahise akinga inzugi zose zisohoka zijya muri salo n'iziva muri salo murebye mbona mbese ameze nk'umusazi neza neza. Yahise azana flash mu ntoki arambwira ngo Ricky nanjye ni karame. Arisa ati ngiye gushyiramo iyi filime ndagira ngo tuyirebe uwa babiri. Nanjye namubaza ati ni gashyashya se? Nawe ati wowe rekanye ishyiremo uraza kubumbwira. Ubwo nyamukobwa yafashe flash akishyira muri TV numva ijwi ry'umukobwa uri kuvuza induru kumbe yari filime y'urukoza soni. Mwabantu mwe mujye mwitondera ziriya filime z'urukoza soni kuko ibyambayeho muri iryo joro sinzabyibagirwa. Nahise mubeshya ko nshaka kunyara musaba imbabazi ngo anyingurire ngize amahirwe aremera nanjye ndiruka mpita njya mu cyumba ndikingirana. Ubwo Arisa arakomanga kuri shambure yanjye arambwira uti ntago wansiga muri salo njyenyine nanjye nirekana iryamere wana ejo nzajya kwiga.
ubwo nararyamye nk'ibisanzwe bukeye nasanze sheri wa mukuru wanjye ari isatetse icyayi atiri kingwi no kumeza ufate breakfast icyayi cyahiye nanjye ndicara ndarya arambaza ngo biraryoshye se cyakoza mwabantu mwe burya nawe ubura byose sha yarazi guteka pe niko kwikiriza ni yego ubwo mfata bage nigira skuru nk'ibisanzwe nageze skuru nakerewe nsanga tica Corodine niwe iri ku muryango nari ndi kumwe n'abandi bana nuka barabakubise burumwe w'inkoni ngiye kwisobanura tiriki wowe n'agasuzuguro kawe nsanga muri ofisi abanyeshuri bahise bavuga uti sha wowe urapfuye ntura yarakwica ubwo twageze muri ofisi ahita akingurugi n'umujinya mwisha ati ndagira ngo mbwire impamvu utagarutse kumbaza kandi nari nakwemereye ko buri kimwe cyose uzajya wifuza nzajya ngufasha kukimenya nanjye nti rwose teacher impamvu nigeze nza nuko nta kintu nigeze nkenera pe ubwo ati ceceka se nyine nakubujije kunyita teacher ujye umpamagara mu izina ryanjye nitwa Corodine nanjye nisaba basi ntago bizongera ubwo aranyegera aramubera ati ngaho tuza nagukangagariki ndagira ngo ujye mu ishuri rero ariko uze kuma namba yawe hari ikintu nifuza kuza kukubwira ndikiriza nsoka muri office mfite ubwoba ku bintu byose byari bimaze kumbaho muri ako kanya ubwo ngeze mu ishuri nibyo bigishaga reka nago nigeze mbyumva pe mbese numvisha ishuri rinaniye nagiye ahantu ndarira ubwo naje kubyereka Imana ndavuga uti mana niba kugushobora byose nyizi uyu muro kuko satani yangabye y'ibitero kandi ndabona ari simusiga pe twaje kujya muri rekreasiyo mahura na Hadija ati iriki ese ko ntakubonye uno munsi umeze neza nanjye ndikiriza ni meze neza nta kibazo nawe ati ngwino njye kukugurira ka fanta kuri kantine wana ndabizi ushobora kuwushonje nabanje kubyaga gusa nyine nyuma ndabyemera kuko Hadija yari amaze kunjyamo ku buryo kuba nari kumwikuramo byari bitangiye kungora pe ubwo twaragiye arangurira ku mutima wanjye ntari koko wa mukobwa we waretse nkiga koko hari cyo cyanzanye ibi bintu byo kuhora nzerera nzere ku mutima wanjye numvaga ibi bintu ntazabishobora naye nangiye kubyanga mu byukuri Hadija arangije kurya arishyura dusubira ku ishuri turi mu nzira nataye ikaramu hasi ngiye kunama ngo nyitoragure mbuno umukobwa mwiza ari kurebana na Hadija nawe yari mwiza koko ubwo mbaza Hadija ati uyu se uramuzi nawe ati oya uwo mukobwa yitamamagara mu izina ryanjye ngo rikisheri kubera iki wangana nabi bo numvishe nguye mu kantu nibaza ahantu uyu mukobwa yaba nzi ubwo niko kunyibwira arambwira ati nitwa Bera ubwo yigaga mu wa gatanu araje ati iriki ndakwinginze mbwira icyo nagukoreye nisubireho basi ubwo byarancanze nyine muri ibyo mbona abakobwa batatu ku ruhande hirya bari kumwe n'uwo mukobwa witwa Bera barasetse kumbi bari bateze ko uyu mukobwa Bera aza kamobera nuko Hadija bibonye ati erega abakobwa bo muri iki kigo niko babaye buri muhungu mwiza wese ujangaha baramunyuzura ubwo byaje kugeza isaha yo gutaha nuko mita nduhukira mu rugo ngo mpamagare mukuru wanjye mubwire ibisigaye bimbaho byose muri iyo minsi atarahari ubwo ndi mu cyumba nkuramo inifomo zose nsigara nambaye boxer ngiye kumva numva umuntu arafunguye ahita akingurugi ndege nsanganishari wa mukuru wanjye Arisa arangije atiriki ndagira ngo nkorere ikintu kimwe cyonyine mu buzima nanjye ni ko nta kintu njya nkora ntambaye imyenda kuko ari Arisa ati please fasha ndakwinginze hari akantu kangiye kwibere pe mbabarira ukangure ko kari kundya cyane nahise numva ibyo ngibyo ari nk'ibiroto nahise mubwira ni please mbabari usoke mu cyumba cyanjye cyangwa nzakureke kuri mukuru wanjye ubwo umukobwa akundanaga na mukuru wanjye Arise aranga ubwo niko kumubwira nti rero niba wanze kunsokera mu cyumba nge ntago nzongera kurara muri iyi nzu nibyo bintu ushaka kunkorera ese basi wahaye agaciro mukuru wanjye ukareka kumutesha agaciro basi we niba utabasha kwihesha agaciro basi wahaye mukuru wanjye agaciro ubwo nyivuga gutyo mbona yigiye ku ruhande ako kanya kubera umujinya nari mfite nayise nambara bisanzwe niko kuvugani reka nigire kwa Hadija kuko we ntago ari umwana mubi nkawe Arisa cyumva izina Hadija yarakayemo arangije ati
Nguhadija. Ubwo nasohoka mfata kamoto, ubwo ngeze igikono ndamutelefona ati ndi hafi y'iwanyu wanabwino mfate mwana. Hadija yaraje andeba n'ibyishimo byinshi bivanze n'ibibizu reka sinakubwira. Nuka njyana iwabo, tugeze yo Hadija nshyira agatambaro ku maso ajya mu cyumba. Hadija agarutse yafunguye agatambaro kari kari ku maso yanjye arangije ati iriki reba Imana nakugeneye kuri uyu munsi noneho. Ubwo nanjye n'amatsiko menshi nafunguye ako gakarito yarambwiye ngo harimo impano zanjye, nsanga harimo iPhone 7 Plus na laptop ya Excel. Byari bishyashya nshuti kuko byagaragaraga nk'aho bikoreshejwe iminsi mikeya. Ubwo nanjye ibyishimo byahise bindenga, nibaza niba ndi kurota. Ubwo niko twatangiye kuganira birambuye. Hadija ambwira ko mama we na papa we bibera muri Amerika, babimwoherereje kuri anniversaire ye ubwo yuzuzaga imyaka 22. Ariko nyina ambwira ko atajya abikoresha afite ibindi. Ambwira ko urugo ruga rubamo n'umukozi we bonyine, mbese ubuzima bwe abumbwira mu ncamake. Ubwo kwihangana byarananiye nshiduka twasomanye, ndaje ni Hadi ndagukunda, ndagukunda cyane ku buryo usigaye waranyibiye ibitekerezo. Mbona ahise atangira kurira, araje nawe ati nanjye ndagukunda cyane Diki, ahubwo ntago uzigera umemukira. Nanjye ni hoya Sheri, sinzigera mbikora pe, sinzigera mbikora n'umunsi wa rimwe, ndahiye ko nzarinda isezerano ryanjye. Hadija yise amubera arambwira ati ngwino tujyana ahantu shaho utazigera wibagirwa no mu buzima bwawe. Ubwo nabonye Hadija afashe amafaranga menshi, yewe ni n'ubwa mbere nari mbonye amafaranga angana gutyo pe. Hadija arambaza uti urifuza ko tujyana hehe Riki? Nanjye nisha naba nkubeshye pe, kuko ngiye n'ubwa mbere naba ngiye gusohoka, n'ukuri ntago nzanu basohokera. Ubwo twese dusohoka mu gipangu, afunga portail yarangije ahamagara kavuwatiri, ahereza shoferi phone yari irimo location yaha tugeze. Ubwo twatangiye kugenda tuganira mbese twishimye. N'ubwa mbere ibintu nk'ibi byari bimbayeho mu buzima bwanjye. Ubwo mu kanya gato twari tuhageze, umukobwa ngurira ibintu ntazigera nibagirwa no mu buzima bwanjye. Hari harimo imyenda igezweho, amasaha, amashanete reka sinakubwira, inkweto, mbese buri nkweto yose yari igezwe iyo nashimaga yahitaga yigura. Twageze mu kanya ko kwifotoza amafoto amwe manini nyine nk'abakire, Hadija anjyana ahantu angurira inkoko reka sinakubwira. N'ababeshye nibwo bwa mbere nari nyunyuje ku buryohe bw'iyi si bwari ubuzima, kuko bwari ubuzima buri wese yakwifuza kubaho. Ubwo bwaje kwira ndamubwira uti shu ndashaka gutanga njye gukurikirana ibintu byo mu rugo, kuko urabizi ko girlfriend wanjye ntagahari pe, yagiye hanze. Nawe ati nta kibazo reka tugende. Ubwahagarika ivatiri turongera turatega turagenda, gusa turi mu modoka ibitotsi byaranyishe niko gusinzirira muri taxi. Nashi kugarura ubwenge mu gitondo nambaye boxer gusa, nari nararanye na Hadija niko kumwikangana n'amazi ni Sheri, nijoro hari ikintu kibi kigeze kiba. Hadija araseka aranje ati kubera iki se kandi? Ubwo byaranyobeye nanjye ni Sheri umbwize ukuri, nijoro hari ikintu twakoze? Hadija ati nta bibi twakoze pe, urumva hari ikintu kibi twakora kuko Sheri twakoze ibyiza gusa. Ubwo nanjye ati none se twakoze ibiki Hadi? Aranje ati twakoze success ibisanzwe se nyine nk'ikimenyetso cy'abantu bakundana, gusa nyine kuko warunaniwe ntago byatinze pe. Aranje ahita nkora mu maso ati eregariki uzambera umugabo kukundutira bose. Ubwo umukobwa ahita ambwira ati Sheri ngiye guteka ibya mu gitondo n'ubyukuze kumbwira. Ubwo arasohoka sasa numva ubwo baburanyishe, nibaza ibyo ndi busobanurire yanshinze iri mu rugo, dore ko nawe yari ikigeragezo cyanjye. Mpita nibuka ko ngomba no kujya ku ishuri, ariko ndebye ku isansanga bigeze 2:45 niko gusiba ishuri nyine ry'uwo munsi. Ubwo ngiraho mbona Hadija nzaniye umureti n'amata n'umugati, arangije umukaritasi arandishirega. Nanjye ntiburye ubuzima bw'abagabo n'abagore buraryoha pe.
mbese ubwo buzima nabonaga icyo nzi cyo n'inzozi zabeshi kuri ubu ngubu. Ubwo narambaye mfata ivarisi nshyiramo ibyo yari yanguriye byose, araje ati genda urebe n'amafaranga kuri televiziyo ukurema ayo ushaka. Ubwo amikibizu ndagenda nkora amafaranga kuri televiziyo 45 ndanyije ndataha. Nageze mu rugo nsanga shiri wa mukuru wanjye Alice yicaye mu ntebe, arangije ati mbese icyo kivarisi kijyanye hehe? Nanjye nti ni umwana twigana tu. Alice ati harimo iki se? Nanjye nti harimo ibintu bye yarambwiye ngo mbe nyimubikiye tu. Ubwo ntiyakomeza kumbaza byinshi, ariko noneho yari yambaye nk'umugore sinzi icyo yari yabaye. Arangije ati muri teremusi harimo icyayi, ifata umugati mu kabati, arongira ati ariko ubundi kuki utagiye kwiga byagenze bite? Nanjye ni no munsi ndananiwe cyane pe. Ubwo ku mutime uti ese kuki atambaje impamvu naharaye hano? Niko kwijijisha nigira mu cyumba mfata isume njya koga, ariko nkumva noneho umubiri umeze neza pe, sinzi icyo ari cyabaye, nago numvaga ari ibintu bisanzwe. Ubwo navuye koga mu icyayi ngiye kubona umafone yanjye irasonye, ndebye nsanga ni girlfriend. Nditaba ni alo, nawe tiriki umeze ute se sha? Nanjye nimeze neza grafre. Ati ese sheri wanjye agufata neza mumeranye fresh naribi? Nanjye ni nta kibazo pe, ni umwana mwiza kabisa. Ubwo ku mutima ndamuhishira kuko ibye iyo grafre aza kubimenya ntago byari gutuma akora akazi neza byanga bikunda ari ikibazo yari guhura nacyo. Ubwo ambwira ko nawe ameze neza, ansaba gukomeza kubana neza na Alice kandi nkiga neza. Uwo munsi nanone nakiri indi fone nyifashe nsanga ntayo nzi. Ubwo nditaba tiriki kutaje kwiga uyu munsi? Ubwo mba ndabeshye ni ndarwaye rega. Arangije ati nitica wayi Korodina, ndi ku muryango we wanyugwe n'umfungurire. Ubwo ndatangara ni ese ubwo uhamenye gute? Nawe arangije ati Hadija nawe turi kumwe, niwe wari wahandangiye ahubwo n'udufungurire. Ubwo nese nyenyera gasume nyingura igipangu ufite ubwoba kuko abantu batatu bose barankundaga kandi nta numwe wari ubizi. Ubwo narakinguye Hadija yitaza aramobera ati shu I missed you. Nanjye ni nanjye nuko pe, ariko ubwo nyine nari mfite ubwoba. Tica Korodine nawe ahita amobera arangije ati ko wagowe sha, kuki indwara ari we zifata gusa mu banyeshuri banjye? Nanjye ni nuko nyine nta kundi pe, nabigenza nese ko ariko nyine buzima bimera. Ubwo mbahawe rikamo nti nimwinjire nta kibazo. Ubwo barinjira bageze muri saro basanga shiri wa mukuru wanjye Alice yongeye ashyiramo bwa bumini bwe, reka sinakubwira. Niko kumubwira nti uyu ni tica wanjye utwigisha. Nawe ati nishimiye kubabona. Ubwo ndongera nti uyu nguyu bazanye nawe yitwa Hadija. Kubera ko yigeze kuba mvuga ngo ngiye kwa Hadija mbona bitekerejeho ukuntu, gusa mpita mubwira ko ari inshuti yanjye isanzwe. Mbona Hadija nawe ndebye ikijisho, ubwo ntangira kubura uko mbigenza. Sasa abantu batatu bose barankunda kuko natinyaga kuvuga ko ari umukunzi wanjye. Muri abo bantu batatu byatangiye kubamo akantu k'urwikekwe. Twicaye muri salon mbabaza icyo bafata ndabazimanira baranywa, ariko bose banywaga banyitegereza mbese nabuze uko mbigenza. Ubwo mbonye ibiganiro bikomeje kuba ibyibura mfata telefone yanjye nandikira message Hadija ndamubwira uti Hadi ngiye kwinjira mu cyumba uze kunkurikira tube twiganira, ndabona hano nta biganiro bihari bizima. Ubwo Hadija nawe si ukunyumva turagenda, mfungura laptop yari yanguriye. Nawe ati sheri uriya twasanze muri salon yanyu nimbi? Nanjye ni sheri wa girlfriend wanjye tu. Ubwo Hadija niko kumbwira uti okay, naringize ngo ninkinje usigaye uncaho inyuma. Nanjye ni sheri ibyo bintu koko urabizi ko nta narotana nabikora? Hadija ati shu, none se uko nshaka ko twifotoza warese tukifotoza? Ubwo naragira icyo musubiza, erega atangira kwiyambura. Niko kumubwira uti sheri wabaye uretse ko tuzaba twifotoza ikindi gihe? Nawe ati riki ni ukuri, niba unkunda mbabarira nkorera icyo nifuza aka kanya. Ubwo nyibitekerezo Hadija bakuyemo imyenda yose, nanjye niko gutangira kumukorakora kuko nyine we namwiyumvagamo. Nakomeje kumanuka gake gake, ubwo habura gato ngo neza neza dutangire igikorwa cy'ububwa
nagiye kumva numva umuntu afashe ku rugi ndikanga mba nambaye vuba vuba ariko ibyago byacu urugi nago rwari rufunze bose barinjiye baratangara batiriki ibyo ni ibiki murimo gukora yari wa mukobwa ukundana na mukuru wanjye Arisa ndetse na mwarimu wanjye Claudine ubwo nange ibyo gusubiza byahise bibura ubwo mpfa kwivugisha ni ntacyo tu nuko twari twiryamye nyine bisanzwe gusa yo ngo yari nk'amatakira ngo ayikuko DJ basanze atarambara Arisa sheri wa mukuru wanjye ubwo mbonararakaye cyane afata telefone ni please mbabari udakora ikosa ryo kubibwira Grafleri basi ndakora ibyo mushaka byose ariko mumbabare ntimutume ikizere yaramfitiye kirangira ubwo Arisa na Tica Claudine batangira kwisetsa bati Ricky koko se urabona urabishobora ubwo mbona sheri wa mukuru wanjye Arisa kwima imyenda yose erega na Tica Claudine na wakuramo reka sinakubwira mu byukuru ubwoba nagize muri ako kanya bwatumye amagambo yose nari mfite ashira natekerezaga ko nibabibwira mukuru wanjye ari buhita nyirukana nkisubirira mu byaro iwacu kwa mukecuru birangira nyine niyemeje kwinjira mu ntambara ya gatatu y'isi yose ubwo nahise niyemeza kubakorera ibyo bifuza gusa ubwo tugeze hagati umutwe warandiye bya hatari nangira kumva ububabare bukabije buri kwiyongera mu byukuri ibyo abo bakobwa bari bankoresheje naho byari bitaniye no kumfata ku ngufu kuko bwari ubwa mbere nari mbonye abakobwa barenze umwe bari bambaye ubusa nahise tinzira nk'umpfuniko bita hasi mba nguye igihumure batangira kureba nubwo babura bica batiriki byuka ariko bibi by'ubusa ariko bahita bafata imodoka ya mukuru wanjye yari iraho ngaho mu gipangu baranterura mbese meze nk'uwapfuye kuko nta mbaraga nari mfite bose ubwo bwari bwabishe reka sinakubwira ubwo bahise banjyana kwa muganga bahita batangira kunyongerera umwuka kuko nari meze nk'uwapfuye neza neza kume mukuru wanjye impamvu yari yansize na girlfriend warise yagiranga arebe niba ari umwizerwa yari yasize aduteze kamera ku buryo ibyabereye aho byose kamera zari zabifashe muri ako kanya girlfriend yashakaga gutungura sheri we yafashe indege aza nta muntu abibwiye ageze mu rugo asanga nta muntu hari aramamagara fone yanjye kandi yari iri mu cyumba ubwahamagara fone ya sheri we gusa we yari ayifite mu ntoki niyo mahirwe yabayeho niko kumubaza uti sheri muri hehe ko nababuze Arisa ubwo bwoba bwinshi bwaramwisha ati turi mu bitaro hano ku muhimariki yarwaye bikomeye cyane mukuru wanjye Arisa sararanje ati iriki ni murumuna wanjye haramutse yagize ikintu kimubaho turaserera bikomeye cyane bize kukurenga ubwo mbese iby'urukundo bahise babitereka hasi nawe azasanga bamaze amasaha nk'abiri ndi muri koma mukuru wanjye yararize cyane arangije ati Ricky ni ukuri ndakwinginze ntusige muri iyi si kuko ntacyo waba unsigiye ndakwinginze naragukujije ndakurera bishoboka iki ntago ari cyo gihe cyo kuba wapfa please ndakwinginze ako kanya abadokiteri baje bihuta basaba abantu bose ko basohoka bakareba ikibazo mfite byihariye ubwo nyuma y'amasaha nk'abiri zirita zarasohotse zerekana yuko nagize ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso ndetse ko byatewe no gukora imibonano mpuzabitsina umwanya munini kandi ntari mbimenyereye ubwo aho nkangukiye mbasobanurira uko byagenze bahita bemeza ko nafashwe ku ngufu ubwo mukuru wanjye abibonye arababara cyane batangira kwihakana na bati ntacyo twamukozeho Polisi nayiza vuba vuba ibambika amapingu irabatwara. Ubwo hashize amasaha nk'ane mbyutse nongeye kugarura kenge nsanga mukuru wanjye nawe uhari ubwo sinzi uko nabonye fone ku kabati ndagenda kiramo nimero za Grafleri ndamuhamagara. Namuhamagaye ndikurira cyane musaba imbabazi nti ndakwinginze ntunyirukane nawe ati humurariki ntacyo ndi bugukorere. Ahubwo fata taxi voiture uze mu rugo ndishyura. Ubwo nageze mu rugo tsanga kumbe mukuru wanjye yarafitemo kamera mu nzu byose byaberaga aho ngaho yari yabifashe. Bose bari baraho ngaho mwarimu na sheri wa mukuru wanjye Arisa ndetse na Hadija bose bari babambitse amapingu. Ubwo mukuru wanjye ati ibyo mwakoze byose niba byabereye muri iyi nzu. Bibyanyu birarangiye. Ubwo bafunguye computer akana kuri video zose kamera yari yafashe ubwo ruhagarariye abapolisi bari baje aho ngaho yayise ababwira ati ntacyo kwihakana mufite dore ibimenyetso byose birabashinja byose biragaragaza ko uyu mwana mwamuhohoteye ubwo nanjye ndikurira n'agahinda keshi ni kukubwira abapolisi ati uyu nguyu ni ukuri niwe umutware
we nisheri wanje nimumutware nabo ngabo ndabinginze bati uwuhe mbatungira gatoki kuri Hadija nabo bati nawe turabatumujyanya agira ibyo asobanura ubwo mukuru wanje reba aho sheri we yarari Alice raje ramubwira uti uri gicucu cyane wowe we musigira umwana ngira ngo musuzume nurangiza koko tsanga ibyo natekerezaga byari byo ubwo abakobwa bose police yisi bajyana na DJ Shiri wanje nari nangiye kwikundira bona baramutwaye gusa yo hari hari amahirwe ko bishoboka ko yaza kugaruka bitewe nuko nari maze kumuvuganira ndetse nibyo kamera yari yafashe hari habaye ubwumvikane natangiye kujya mbabara cyane mu myanya ndangagitsina atangira kujya hokera ari na kunkomeza kujya mashimashima mbonye bikabije ni igihe inama yo kujya kwa muganga ubwo baje kumpima basanga nanduye imitezi bansanzemo na virus itera sida nakubiswe n'inkuba nyakiriye inkuru ko nanduye virus itera sida nibaza mu bakobwa batatu bose twaryamanye ari inde waba waranyanduje birancanga neza neza numvisha isi nyikaragiyeho nanga igitsina gore cyari cyo cyose aho kiva kikagera numva nanze isi numva nakwiyahura mbese ndagenda ndiheba bikomeye cyane ishuri naryo ryarananiye kuko nageraga ku ishuri abanyeshuri bose bati dore wa mwana wafashwe ku ngufu na mwarimu we abandi bati dore wa mwana wafungishije mwarimu we ubwo mbese naragiye ndiheba ndananuka ntangira kurwaragurika nkahora kwa muganga n'ubu ngubi inkuru nyandikiye kwa muganga aho nifuje ko yabasigira isomo rikomeye mu buzima bwanyu mukirinda ibishuko biri hanze hangaya biri gukorerwa abana b'abahungu akenshi mu buzima dushukwa n'utuntu duto na duto rimwe na rimwe ugasanga isura yawe iragushuka ukibwira ko isi yose ari yawe ugatangira gukora ibintu bihabanye n'Imana ndetse n'abantu ugatangira kwigenga ukumva ko ufite ikibuno cyiza isura yawe nziza waba warateruye ibyuma ariko sinakubwira ukabugira amalike menshi kuri Instagram za Facebook na za Twitter ndetse ukumva nyine yuko ibyo ngibyo bihagije kugira ngo isubu yikontorora mu buzima bwawe cuti birangira nk'akanya gatoya kuko nanjye uko nimeze ubu ngubu nago ngeka kariko nari kuba meze Reka mbashimire mwebwe twabanye muri ino nkuru nanabifuriza kugira ibihe byiza nanabasaba kukanda subscribe kuri ino channel ndetse nawe wifuza ko ino nkuru yagira kure wayisangiza abantu ugakanda like kuri ino nkuru kugira ngo ubashe kuyigeza kure ndabashimiye kandi ndabakunda cyane nitwa Alpha Sam